muryamire nimusinzire umusozi tuzamuka witwa biruhanya nimuryamire nimusinzire umusozi tuzamuka witwa biruhanya. Iyi biruhanya rero uyizamuka, ugomba kuzamuka n'umusozi utere piriyabangu. Hazabaho inzira nyabagendwa ngo izaba iy'abandi, ngo abandi uyu mutima ntabwo bazagira gute, bazayiyowa ntabwo bazayoba iyo nzira. Mugomba gushinyiriza rero, mugakanda urugendo, mugakomeza, mugasonga mbere paka binguni. Niwemere gutsindwa gusubire ku birutsi n'ibyimba, kuko umugabo yagutaye ujye mu busambanyi, kuko amafaranga yawe, kuko abana bavuye mu ishuri, kuko ubuzima bwa oya, Imana ifite ukuntu ibigiye izabigenza byemere, ubugingo ari buzima, izabigenza byemere udatakaje umwimerere w'agakiza kawe. Ariko uziko numva ndi kubaka umwimerere w'agakiza kawe, umwimerere w'agakiza kawe, hamwe nacumura no mu magambo, hamwe nacumura no mu bitekerezo, hamwe nacumura n'amagambo. Sigaye nicara n'umuntu yavuga ibintu abantu urumva ibintu uvuze, uraseka ubusa. Umukozi w'Imana aseka ubusa. Umukozi w'Imana agira imvugo nk'izo. Tugomba gukizwa n'akanwa kacu kagakizwa, my friend. Umuntu arakizwa n'akanwa ke kagakizwa, n'imyambaro yambaye agakizwa, n'ibitekerezo bye bigakizwa, n'ibyo yifuza bigakizwa. Ukava mu kavu ukavuga ngo ndi umwana w'Imana, watambuka ukamera nka Natanayeli. Yesu aravuga ngo mwabonye umurokore, nyamurokore. Umusozi rero muri Mateyo mbere nayo iravuga ngo hazabaho inzira, inzira ni ebyiri ubundi, ngo hari inzira y'igihoge, hakaba n'inzira ifunganye. Mu bantu rero bashaka kuba mu nzira y'igihogere, nzabyina, nzaba mu isi, mbe no mu ijuru, nzaba mu rusengero, mbe no mu isi, nzakizwa, nirire byose, nikorere byose. Hari abantu utamenya, hari abantu bicaye bakavuga ngo ndi umukristo wo kwanaka, ugahita uvuga ati ariko uyu mupasitoro yararumbije kabisa. Ukabona umuntu akavuga ngo ni umukristo wo kwanaka, wabura n'umuntu akavuga ati ndi umukristo wa kanaka, yewe ugahita uvuga ati ariko uyu mupasitoro aragiye ihene kabisa. Dufite abapasitoro baragiye ihene, ugasanga abakristo bameze nk'ihene baraguye Imana, batakaje Imana, nta mwimerere w'agakiza, ngo ntakoma rutenderi atigendera, natakaza abantu ngaho nyine. Iyo ni butike furere, itorero ritabwiriza ubutumwa bwihanisha ibyaha ni butike. Akara niriya ngombwa nako bazakambaza. Itorero ritabwiriza ubutumwa bwiza ngo abantu bihane, iyo ni butike ya nyir'itorero. Itorero ritabatiza ngo abantu babatizwe bareke ibyaha babatiza, itorero ritabatizwa, itorero ritimika wumvise ngo rishyire abantu mu mirimo ryagure ubwami bw'Imana, itorero ritabwiriza ubutumwa bwiza ngo abantu bihane ibyaha, iyo ni butike ya bishop, ni butike ya poso, ni butike ya pasiteri, ni butike ya revera. Kuko mu itorero babwiriza ubutumwa bwihanisha abantu ibyaha, abantu bakareka ibyaha, kuko ukabona ko abantu baretse ibyaha mu itorero. Abantu barimbuka, ni rya toro usanga pasitori abwiriza n'umugore we imyaka 5-7, ugasanga mu myaka 7-10 nta mushumba bimitse, ntawe bahaye inshingano, ni idini riri aho. Itorero ridacyaha abakoze ibyaha ni akavuyo. Iyo rero ni butike, iyo butike nizo za butike Imana izazisenya, cyangwa izo za butike ni hamwe marayika yinjiye mu rusengero, yinjiramo afite inkota, marayika aramubwira ngo uhere kuri ba basaza, ba bishopu, ba pesitorike, bande ba bahanuzi bavura igisebe bagica hivi, kandi bavuga ngo uruguma rw'ubwoko bwanjye rwanze gukira kubera kurwomora baruca hejuru. Urabwira abantu ko bazajya mu ijuru utazi, uzi neza ko bakijijwe. Urabwira abantu ngo nibakorere Imana, uzi neza ko nta mufundasiyo bafite. Urabwira abantu ngo aheza ni mu ijuru, kandi utababwira ibyo bakora kugira ngo bajye mu ijuru. Urabanza ubabwire ko bagomba kwihana ibyaha bakabireka, ubabatize mu mazi menshi, ubabwire guhunga icyaha bera imbuto zikwiriye, bareke ya mirimo ya kamere yose ibavemo, ahubwo bera imbuto z'umwuka, bakore ibikorwa, nurangiza ubabwire kujya mu ijuru. Nakoma rutenderi bakigendera, nakoma rutenderi nkabatakaza. Uriya umutakaje watakaza n'umuryango wiwe, ugatwara abantu mu kigaro mu kinyenga, ukagira ngo uzabashyira mu ijuru ryaso wanyu cyangwa ryanyogosenge. Mu ijuru hazajya bakijijwe,
Yohana yavuze ngo abana bato ntihagire ubashuka, ukora ibyaha ni uwa Satani, ukiranuka niwe mukiranutsi, mu byahishuwe ukiranuka nzamuhindura inkingi yo mu rusengero, niwe mukiranutsi. Ntabwo ari ikivunge, ntabwo ari ikigare cy'abantu. Ega n'ahantu dufite tuzajyana abantu mu ijuru, Imana yateguye ibintu byayo. Ariko nimurebe ukuntu Leta itegura ibintu bya Leta, ikintu cyose kikaba gifite umurongo kigenderaho. Ari ibya minisitanti ubishanga muri minisitanti, ari iby'umutungo kamere usanga muri minisiteri y'umutungo kamere, ari ibya finansi ubisanga muri finansi, ari iby'ubuyobozi ubisanga muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine, ari ibijyanye n'ibyangombwa ubisanga muri migarasi, ari ibijyanye n'umutekano ubisanga mu nzego z'umutekano. Imana niyo njije itazi gutegura ibyayo. Mukomeze mutobere Imana, mwiguma gutobera Imana, nimukizwe neza, mubwire abantu bakizwe neza, ahari Yesu yagaruka mu ijuru ntawe uzadefanda, uzaperezante taje nubwo kuyigira ni nziza. Iyo Imana yitegereje ibizikitegereza iby'abantu barwanira bakenda kwicana mu isi, ibona tutazi ikibanziriza ikindi. Hari ikibanza ni ugukizwa umuntu akabohoka, ibindi byose ni inyongera. Genda nabonye iyo Imana ishatse ibitanga, nabonye iyo Imana ishaka, iyo Imana ishatse itanga imodoka, iyo Imana ishatse itanga ibifaranga, iyo Imana ishatse itanga ibizi, iyo Imana ishatse itanga ibibanza abantu bakubaka bibakuye umutima, iyo Imana ishatse irafungura bigafungura. Ariko yafunze urakoma, aho ukomanze hose ubona bwije, icyo ugerageje cyose kiranga. Mwikomeze ku Mana rero irakomeye, mwikomeze ku Mana rero iteye ubwoba, mwikomeze ku Mana mushakisha uburyo mwakora ibyo Umwami Imana ashima, mucunguze uburyo umwete kuko igihe ari gitoya, mwitandukanye n'ibidatunganye, mureke ibisindisha, mureke ubusambanyi, mureke ibyaha, mureke ubugome, mureke amagambo, mureke gutwara abagore b'abagabo b'abandi, mureke gutunga abagore babiri muri mu nsengero, muve mu byaha, mureke ibyaha, musubize mva, mwongere musubire mu gakiza na tirere, musohora ayo macupa na ayo mabye munywa, muhinduke, muhindukire, mwakire, mubwirizwe ubutumwa bwiza, mwuzure umwuka wera. Birabago nimugasinda inzoga, inzoga zirakubaganisha, ahubwo mwuzure umwuka wera, mukorere Imana nk'abagiye gutaha. Haleluya! Mwihane, mugendere ku murongo w'Imana, ibindi byose muzabyongerera cyane. Muri ibyo yavuze ngo imigisha yo mu gakiza kose narayihawe, ariko nayihawe mu gihe nyihana ibyaha. Nagura mu Mana wabona imigisha ukiri umunyabyaha, ugomba kubanza nabyo bifite umurongo bigenderaho. Banza wizere, numara kwizera wihana ibyaha ubikiri. Hari abantu rero baza mu rusengero bakumva ko mu rusengero Imana ariyo ndindagire, ibintu byabo baza kubiyora ku buntu, reka njye gusenga njijije. No, reka da. Hari abantu bamaze imyaka 10 basenga Imana yihoreye itarasubiza. Hari abantu bamaze imyaka 20 bari kuri tekeri bababaye basuzugurika batarava ku Mana. Hari abantu basengeye inzu y'icyumba na saro bamaze imyaka 30-20 batarayibona. Hari amaze imyaka 10 basaba ikibanza kimwe cya metero 15 kuri 20 batarakibona. Hari abantu bamaze imyaka 7-10 batunzwe n'amanu barya mu bitangaza, biga mu bitangaza, ijuru ritarakingura kandi atari uko ritumva, ijuru ryarumvise, ndetse mva n'amarira yabo yarazamutse yarageze mu ijuru, ariko Imana ikabona bitihutirwa. Ikabona ibyihutirwa atari inzu, ibyihutirwa atari imodoka, ibyihutirwa ari ugutunganya ubugingo. Umuntu arakizwa rimwe yagera mu rusengero ngo kuko atabonye imodoka akagwa, kuko atahise abona umugabo akagwa. Umuntu akaza mu rusengero nta gakiza, aje kwishakira umukobwa w'umupenekote. Kandi abakobwa b'abapenekote barakizwa, barakizwa, barakabarakizwa cyane. Abakobwa b'abapenekote barakizwa. Umwana wavukiye mu rusengero se yasamba nago? Shaka abakobwa barakizwa, bakaba amasugi, bakaba amasugi, bakazasoza urugendo rwabo rw'ubukumi bwabo batiyandiriritse, badapfukamiye bayari, badasambanye, badasomanye, badakoze ibyaha. Dufite ubuhanga bw'abana bacu b'abakobwa bakijijwe bataba mu byaha. Ubwo mwebwe mufite amakuru ngo ni we mukobwa udasambana se, barakubeshe ngo ni we musore se udasambana, barakube. Dufite abakobwa batajya muri rodi, dufite abasore batajya muri rodi. Batahemukira Imana, batahemukira umwuka wera. Dufite abakobwa batahemukira Imana, batahemukira umwuka wera. Dufite abagabo bapfakaye mu bupfakazi bwabo, bategereje Yesu, batahemukira Yesu. Dufite abagore bamaze imyaka 30. Nizere ko mumeze neza, nizere kandi ko mukomeye cyane, mushima Imana.
natwe nuko turakomeye turashima imana utameze neza by'umwihari ko kubw'impamvu z'ubuzima yahangane n'isi n'ubuzima niko idutwara hari gihe rimwe na rimwe tubaho mu buzima nyine butuma twitekerezaho cyane rimwe na rimwe tukaniganyira cyangwa se tugatuka imana ariko mujye mwibuka nyaboneka ko icyaha imana itabarira ari ugutuka umwuka wera ubuzima bwose babamo aho waba uri hose jya wihangana ugerageze n'utuke mwuka wera kuko nicyo cyonyine imana itajya ibabarira kuri screen zacu ngira ngo mu kwareba portrait hari imana Joseph niwe tugiye kuganira murabibona ku cyangwe kabisa murabona inkweto nziza cyane imeze nk'iy'abasore yanze kuva mu busaza yambaye imyenda imeze nk'iy'abasore kabisa tugiye kuganira rero ngira ngo murabibona kakeye ahantu hose abakeye ahantu hose ngira ngo muramureba cyane ariko hahandi he ntago byabyishira uruhara rurangaruka mutamaza aposo ngo ayikaze kuri baraka icyarimwe no kuri the vibe umeze ute uracyasekaho wese byagenze bite wowe kigali ntaguseka mwana byagenze bite aposo uracyaseka uracyaseka nyine ariko niyo myaka yawe byagenze bitese urabona usigaye ugendana n'ibicuma by'amazi n'ibicupa by'amazi ibyo ni ibimenyetso biranga umuntu ukize vuba ariko umuntu ukize vuba umuntu ukize vuba arayoragura utuntu twose yego wowe icyo gicupa oya ni icyo gicupa ntutakimba ndahita mva mu kiganiro kandi icyo gicupa Mereza nyo. Mereza nyo. Uyami nchupa nyo nga nasomu. Nga hapare ya. Ubu wiharanye kujena ni jichupa. Kana mazi ndu mbarayo watetse. Atari na niri wa sumu. Nje mura singu nare mazi tugula. Niko umu waguzi jichupa na uza jijena na mumuhari. Sesha hao. Abandi bagenda ni gicupa ngo bananuke wowe n'ubundi usanzwe unanuke ngo bagabanye ibiryo n'ubundi nturabibona kigarimwe ku munsi neza cyane nawe areba umuntu w'umusore ugenda ni gicupa kingana gutya mu muhanda none se uri kugenda yemigenzane aki cyo ni imigenzo ebatsi bana ubundi ibimenyetso by'umuntu uguze imodoka vuba iyo muhuriye mu muhanda uhita umubona arangaza ibirahure yabonye ahantu yageze ahantu hari abantu agamanura ibirahuri kugira ngo barebe ko yaguze umuntu rero ugeze nawe ubonye amafaranga ageze i Kigali bubu murebera kuko yambara murebera ku bintu ubwo wabonye umuntu afite igicupa cy'amazi wenda arwaye rubaga impande arwaye tifoide afite ibinure nawe nawe nyumvira reba igikapu kirimo kamera ikirimo amaguru ya kamera wongeho n'igicupa cya litiro eshatu z'amazi Onaye no mupumo. Mupumo smeze ute. Ya no mupumo. Umeze ute. Mujye mubanza murebe mwoye gukopera. Yego. Ikigari ngo kuko umuntu yari yibinange reka mbijwe. Kuko umuntu yavuze ibireka nange mbivuge. Kuko umuntu abayeho ugareka mbeho gutya. Umuntu ari muri Yesu aranyurwa. Yego. Ariko nanya nyuzwe n'amazi. Nose nta bagenda na byeri ko nagenda y'amazi. Nyine nta bagenda na fantasy. Ikibazo nibyo wadukanye. Oya. Ufite amafaranga ahantu wagera hose wagura amazi ukayaba. Ariko umuvumu urakubwiye ngo uzajya ugenda n'igicupa cy'amazi. Ejo bazajya bango wa musore ugenda n'igicupa cy'amazi. Ngo se urumva atari ngore. Wa mugore ugenda n'igicupa cy'amazi. Wa muhungu ugenda n'igicupa cy'amazi. Ibyo ni ibintu muba mwayoraguye. No mu mana ntabwo tuyoragu. Nacyo njye birwaye. Umuntu akoma mu mashyi nawe ukome mu mashyi utazi impamvu kuko abonye umuntu acurika amaboko muto nawe uyacurika ugomba kugira ibintu byawe byanatirere mu mana no mu buzima bwawe bwa buri munsi none se ubundi ndakubwiye ko nakopeye kujyana amazi nti njyewe ni ukuyagendana nyine kugira ngo njye nywa amazi nacyo nyine ntacyo ibimenyetso by'abaje mu mujyi vuba nyine bamwe babyumvise Kimenyetso cy'umuntu ugeze i Kigali vuba ukize vuba agura ibintu byose uhura n'akamamiro ukagura ugahura n'inkoko ukagura ugahura n'igikombe ukagura ugasanga inzu yawe yuzuye mutuntu turunzemo tutagira gahunda tudafite n'umumaro ariko icyo pari ifite umumaro kuko icyo ubonye cyose uba wumva wakigura aya mazi rero reka nkubwire sibyo
ndabyuka mu gitondo amara kubyuka mu gitondo ngateka amazi amenya yanwa andi nkashyira mu icupa ya amazi ni ubuzima turabizi ariko nyine na nangajwe n'uburyo nyine usigaye wirirwa wikoreye igicupa cy'amazi nabo akibonanye wowe na hano ku gisozi dukora n'aba bahungu b'abanyamahanga bahatuye benshi ntago ya usanga rero bagendana ibicupa nawe rero wanduye ibicupa ntago ari iyo mpamvu Imazi ni ubuzima nta kandi nizere ko bitagucumuye. Hari n'abagendana igicupa harimo agashyuhiye kandi bakajya bagira ngo ari ibirokore byaguye. Amaji yarambwiye ngo umuroko uzabona ari kunywa energy ngo burya ngo ntago ari energy birimo. Ntabwo mbizi jyewe utwo twose si Niba yasizemo kanyanga. Iyo ari bwabo n'imbinywa se. Oya. Bintu ubundi uri umurokore ntabwo umutuntu twose. Yego. Nubona usoma kaji utamenyereye usomeho. Nubona umuntu ugendana igicupa usomeho ntuzi ikiri mu gicupa. Nubona ugendana agako karahure usomeho. Ariko uba barokore nyine baribohoje ariko bimigwira. Kubera iki zari bimigwira? Kubera iki? Ni imigwira wangu. Barakubita utuve, barakubita uducupa, barakubita utundi, utuji tubira nka sikoro cyangwa mitsingi. Ubundi niba unywa inzoga, zinywe ushake n'ahantu heza bazinywe. Niba unywa itabi ritumure bamenye ko uri umunywa w'itabi. Niba uri n'umurokore, umurokore bamenye ko uri umurokore. Yego. Amabara abiri mu mazi ku nkombe nakijijwe naguye. Kumurokore ni ukutanywa inzoga. Inde? Kumurokore ni ukutanywa inzoga. Kumurokore ni ukugira amahame ugendera. Ni ukore. Urese mu mahame y'umurokore umwe ubonye yagendeye ku mahame y'uko azajya akayoga gakeya bikugushijeho ikibuga. Kunabiri abango vino ni umukubanyi inzoga zirakubaganisha ushukwa nazo ntagira ubwenge ubwo si ibintu biri bwa ko ushukwa nabyo atagira ubwenge hanyuma bibiliya ahubwo hari nawe buriya bajya bitwaza umurongo Pawulo yabwiye Timoteyo ngo kubwa inda yawe yakunaniye uzajya unywa gake kuki si inda ya Ruberi yamunanira akanywa gake kuko inda yakunaniye ujya unywa gake dufite abarokorera inda yananiye reba rero uri umurokore inda yarakunaniye ukajya ubwiriza hano ngo nimwihane ariko nawe unywa gake kuko inda yakunaniye reba dufite abaririmbyi banywa gake kuko inda yabananiye reba dufite abahanuzi banywa gake kuko inda yananiye reba dufite abapasitori banywa gake kuko inda yananiye reba ndi apoteri nywa gakeya mvuga ngo nzajya nywa gake inda yarananiye ariko utazi gutegeka umubiri we ntabwo yanateyobora iroho utazi gutegeka umubiri we ntabwo yanabwiriza abandi ntabwo urana ugomba kwitwara ngo kuko inda yakunaniye inda abandi inda yananiye se ikunanira gutura umukristo twe kwa data dufite ubutware dufite ubushobozi bwo kubwirinda ngo wandawe uyu munsi ntujye uzajya ejo nyamara hari abananiwe n'inda abandi bananirwa n'ibitsina ibyo ntabwo tubizi buri muntu agira umudayimoni arwana nawe ariko Yesu Kristo ni imbaraga zidushoboza kurwana tukanesha ukwiye gutegeka umubiri wawe ukareka gusambana kuko izo mbaraga zirahari ugomba gutegeka umubiri ukareka kuvuga amafuti kuko kuvuga amafuti birabaga umuntu we umupfapfa agaragarira mu byo avuga niba uri umupfapfa yirirwa muri yagapfuye agapfura umupfapfa ugaragarira mu byo avuga ugomba gutegeka inda yawe ikareka inzoga ugomba kuzura umwuka wera yego mu cyimbo cyo kuzura umwuka w'itabi naho rero nzafanga dufite banyira nzafanga na basevanga banyira nzafanga na basenzafanga nzasenga mfanga nzasenga mvangavange nzaririmba mvangavange nzahanura mvangavange nzabwiriza mvangavange imana ntikunda imvange ntigirya imvange ntigirya agatugu yego ariko saposo tuganire kandi umwiza ukore sibyo icupa ryanjye ryakugushijeho iki ryakubabaje iki icupa byihorere ryagucumuje nyine ni ukuyoragura ibyo nkubonye byose wabona abantu bagendana icupa nawe ukagendana icyo byangije ku bukristo bwanjye se nde ntacyo byangije nyine ariko ibyo nyine ni ibimenyetso nyine by'uko nyine
ugifite amarari y'utuntu n'umururumba w'utuntu uwo ni umururumba w'igicupa ukagura wabona umupagani ugenda ni igicupa kirimo vino cyangwa kirimo amazi yasutsemo wareteta nawe ukadukana igicupa ega abakristo ntabwo bayoragura nubona ibintu yoragura kujya ahubwo uravuga atari kuvuga ibintu by'igicupa cy'amazi umujyi wose wuzuye butike umujyi wose wuzuye alimentasi kandi ufite amafaranga kuri mobile money abadiaspora baba bakanze share ntako batagize kuri barakative amadolari yabonetse aribuze kuki wikorera igikapu kikorera n'urucupa rw'amazi nayo dogiteri yakwandikiye se cyane nandikiye retirenye ku munsi nacyo nayo ni karande nyine turi hano twirukane karande n'ibirwara nk'ibyo umuntu wamwandikira inshinge eshatu ku munsi ngo ujye witera inshinge nke ngo ujye wivura gutyo ibyo Yesu arabikiza abantu mwivuza mwitera ibishinge bya buri munsi Yesu akiza indwara abantu murwaye imitima yishe mba yica imiryango yanyu Yesu akiza karande ugasanga so yishwe n'umutima nyoko yishwe n'umutima abana barwaye umutima so yararwaye diyabete nawe urwaye diyabete ababyeyi barwaye diyabete iwanyu baracenyuka namwe muracenyuka iwanyu nibashaka ibyo byose mba abadogiteri batagura umwami Yesu arabikiza izo ndwara Yesu arazitura akazirukana mu muryango abantu bakarama akazirukana za karande zikavaho inyatsi imivumo n'imitangiro bikavaho abikiza ako kanya akakubohora ako kanya ugashima ako kanya ariko za poso reka nkubaze ukimara kubona amafaranga ni iki byakurangagaho umwe udashobora gukora nyabonaho bayarunze nyabonaho bayarunze cyangwa nyabunda aho bayambara uyagira uyafata nk'ayawe atabaye uyibye haraye ubona mfite se haraye ubona mfite ubu none aha ega naho mwagwiriye mugusha abakozi b'Imana yuhuye n'umukozi w'Imana umuntu amwuka mbona amafaranga urabona hano ari muri banki hari banki yitwa Yongwe wigeze ubona Yongwe banki hari uruganda wigeze ubona rwa Yongwe hari amangazini yanditseho Yongwe supermarket aho niho mugwira mwaza imbere y'abakozi b'Imana mukaza n'igitwe gusa ntacyo mufite n'igitwe gusa n'ibigambo n'igitwe gusa n'amagambo na za kamera nta kindi ngo kuvaho mboneye amafaranga ko ntunzwe n'ibyo abakristo bampa n'amaturo batura cyangwa se bakanshyigikira amafaranga bayabonye ngo ntaratunga amafaranga uri kuri konti yanjye se warayabonye ukora kuri banki se basi wabonye ari kuri konti abyihuriye muri iri zuba amafaranga yaba yavuye he ahubwo vuga uti wumvise utaramenya imana wari umeze ute nibyo bintu ukwiriye kumbaza utaramenya imana wari umeze ute utarakizwa ariko ngo amafaranga ncuruza iki none se njye amafaranga yanjye ndakubwiye ko nyafite ko bavuze ngo nabonye umuntu ukibona amafaranga arangwa no kugura ibicupa reka njye ngomba kumenya ko ufite amafaranga kuko ngomba kumenya ko wanatanze icya cumi ko ngomba kumenya ko waje gusenga ari kubwira pasiteri ngo atarabona amafaranga ubwo ni ubushyomotsi kandi umwuka w'uwo nguwo nuza kuryama uze kwihana ngo pasiteri ngo utarabona amafaranga pasiteri agira amafaranga ngo pasite ngo utaraba umukire pasiteri aba umukire ngo pasite ngo pasite ngo utaraba bose pasiteri aba bose waba bose uragiye intama zo mu minsi y'imperuka waba bose uragiye intama zo mu minsi y'imperuka waba bose imvura ikunyagirwa n'umukungu guwo mu zuba urwana n'intama n'ibyabiro mu minsi y'imperuka nta pasiteri uba umukire nta pasiteri uba bose nta pasiteri uba umuherwe pasiteri ni umwungeri nta pasiteri uba bize na pastor uba bize pastor ayintama zimukeneye ziramubona akazishitura akazihandura pasiteri ni umwungeri aranyagirwa umwungeri ni ukurutamatama umwungeri ni ukurusogorore ibisogorore none jye urambona nk'umubosi umunsi uzambona nk'umubosi wumvise uzaba waguye nanjye umunsi nziyerekana nka bosi nzaba naguye ndi umwungeri ndi umunyamasengesho usengera inama umunsi uzabona nabyibushye inda yageze hariya nabaye magagare uzamenye ko ntarya kuko ntiwabyibuha utarya ubuse nananiwe kuzana inda nk'abandi bashumba nananiwe kuzana inda nk'abandi bashumba nananiwe kuzana amabuno nk'abandi bashumba nananiwe kuzana ibido narumye reba wumvise ko mfite umutwaro wo gusengera itorero
mfite umutwaro wo gusaba kuzana ububyutse mu mujyi wa Kigali mfite umutwaro ejo na amateraniro kuwa gatatu dufite amasengesho kuwa gatatu kuwa kane no kuwa gatanu yo kwiyiriza ubusa ha dusengera itorero pana bya bindi bajya ni mugoroba kwiyiriza ubusa tugafunga iminsi itatu ha mfite amase mfite gahunda zo kubwiriza ubutumwa ndi kurwana n'ibibazo byiyiza ndi kurwana n'ubutingano ndi kurwana n'ibya ndi kurwana n'abadayimoni ndi gusengera abarwayi ubwo se uraza kumira ngo nabaye bosi gute eh ibazuwe na pasta turaho bosi pasti yeraba we ushiri soni kandi ibintu utabwira pastor ukuyobora nanjye ntukabimbwire no mushize bwisonye ibintu utakubahuka abakristo barubahutse baraguye baratagangaye gutagangara urabizi baraguye baratagangaye uhura n'umuntu ukumva kubisa ikigambo ntamenye ko bavuga nari pastor no pastor yabangwa ni wicara imbere y'umwungeri uvuge ururimi wanzura ukarage n'ujya kuvuga n'ujya kuganira ubanze witonde Dawudi yarongoye umugore wa Uriya ndetse yicisha na Uriya atera inda umugore w'abandi ariko Imana irishure natarabagwa nubwo ari ikigo cyarasizwe udufite abantu batuka abapastor batuka bakina ibiki n'ibiki ariko reka mujye mubatuka ariho nabitukisha gute wigize agatebo wa muyobozi ni umugani nasanze ariko ni nihesha agaciro abantu bazampa agaciro ni nikomeza mu byo ndimo bizagira agaciro ubu rero nta bintu byo mu muhanda nta kavuyo ntaki nta pastor ubumukire pastor ni umwungeri w'intama pastor ashyigikirwa n'abakunzi bakunda ijambo ry'Imana ni wowe bamutera inkunga uraza kuvuga ko nakize gute nta bihumbi ijana byawe ndabona nta cya cumi cy'ibihumbi mirongo itanu ndabona uraza kuvuga ko nakize gute iri kote na imyambaro nambara ari abantu bantera inkunga bakayingurira uraza kuvuga ko nakize gute ari blessing abantu ba blessing ahubwo biransaba gupfuka mwasenga n'Imana kumugisha uyu mukecuru kumugisha uyu mukobwa kumugisha uyu mwana abantu bankunda bakumugisha abantu bankunda bashyigikire abantu bankunda bazamure abantu bankunda fungura imiryango yabo abemera ko nasizwa amavuta abemera amavuta yanjye bahumwe kuko amavuta utemera ntabwo yagukorera hari abantu bampamagara bakambwira tapoti ndongwe turagukunda turakwemera wumvise abo rero amavuta yanjye arakora hari n'abantu bavuga ati jye ubwo nimura n'ikibazo nkabona potere yakire telefone yanjye aransengera bike bamaze kwikonegita mu mavuta barayemera abo rero nubwo wansiga umwanda baranyuhagira abo nubwo wamparabika baravuga bati yongwe wacu umukozi w'Imana wacu abo rero amavuta arabakorera ngwino mu bana rero bo mu rugo amavuta akorera nta n'impamvu yo guhatira abantu kureba ibiganiro byanjye niba wumva bitagufasha byihorere bihunge bya kure yabo ariko niba bigufasha byumvishe n'abandi ikonegite kuko birimo confidence z'uko tuzakomera ariko nidukomera Imana nizabikomeye muri twe nitwubaka ibizu binini Imana nizaba yabyubatse amazina yacu narushaho gukomera Imana nizaba yakomeje amazina yacu abantu nibaduha icyubahiro tuzaca bugufi tube ngo icyubahiro ni icy'Imana indwara nizikira ntabwo tuzaba ngo dukize indwara tuzavuga ko Imana ikize indwara abantu nibatuzamura tukazamuka kuko umugisha Imana itanga n'aba tubangwa Imana yakoresheje abantu Imana yaratuzamuye tuzafata ikote twambaye ry'icyubahiro tube ngo iri kote ni irya Yesu tuzafata abadukomera mu mashyi tube ngo Yesu ntahabwe icyo tuzavuga abatwita rabi tube ngo Yesu ni ukwiriye rabi niwe mwami w'abami niwe mukiza niwe mutabazi aho rero niho Imana izakorera mu kuboko kwacu kwicisha bugufi kubanziriza icyo kwishyira hejuru rero ukihindura igitangaza uba waguye Albert jyewe ibintu byo kwishyira hejuru ntabwo njya mbishoboka nibanira n'abantu baciriritse n'aboroheje ibihinda byose Imana ntibiba aho rero ntabwo uba bosi uba umugaragu uba inshuti y'abababaye inshuti y'abakene inshuti y'abajeni inshuti y'abashomeri inshuti y'abarwayi inshuti y'abafite ibibazo ukababwira ngo ejo habo bazakomera kandi bazagera aho rero niho Imana iduhamagariye yego dufite n'abandi rero bazamuye intugu bakomeye ntiregerwa umukeneye n'irandevu y'amezi atandatu ukeneye kwa kwakira kuri biro urabanza uce kwa sekreteri bakubwire tarifu y'ibiciro biyandikishe hashira iminsi cumi n'itanu
twebwe turaboneka kandi tubonekera igi twakira abantu bose tukabasengera aho gushyiraho tarifu nibyo byiza na kibazo bose byose ndabyemererwa ariko ibingira umumaro si byose ariko nta nubwo nemererwa za tarifu tarifu zikize oya hari igiciro dufite kinini utabona icyo ugura cyangwa ugurisha ni amaraso ya Yesu Kristo uwizeye ayo maraso Yesu Kristo wese arakira ibi bintu twabyinjiyemo by'agakiza Imana irabiduha ariko tuza amateka yuko byatangiye n'uko byatujemo reka tubwire abantu ko iyo umuntu akijijwe abona imbaraga yego abuhuka agakira akazuka na mbere yuko Imana ikiza umubiri ibanza gukiza ubugingo ega abantu bamenye yuko Imana ibanza gukiza ubugingo isi yaba paradiso yego abantu bari mu nsengero bashaka amafaranga abantu bari mu nsengero bashaka ibitangaza abantu bari mu kirere cy'uko bazakomera bazagera kuri zakora ariko nta bugingo nta bugingo pastor ukubwiriza nabanza kubwirize mbere y'amafaranga habanza ijuru yego umugambi w'Imana ni uko abantu bakizwa bakajya mu ijuru bagakorera Imana bakava mu byaha yego insengero zuzuyemo abantu banywa itabi insengero zuzuyemo abantu b'abasambanyi insengero zuzuyemo abantu bafite abagore babiri ubukristo ni ugutanduka arubeto kari akantu kamfashije mu gitondo numvise ijwi rimbwira ngo ubukristo ni nk'ikiziriko yego ikiziriko wabonye uburyo bazirika ihene yego simvuze ko abakristo ari ihene wabonye uburyo bazirika ihene ku kiziriko yajya gukurira ibyahari yajya konera umuturage bika ikiziriko kikayigaru yajya hari ikiziriko kikayigaru abantu bakijijwe neza bafite ikiziriko bambaye iyo ugiye gusamba ni ikiziriko cy'ubwiza bwa Yesu kirakugarura iyo ugiye kunywa itabi ugiye mu nzoga ugiye guhembwa ikiziriko kirakubwira ngo have biriya ntiwemererwa kubigeraho biriya ntiwemererwa kubikora biriya si ibyawe ubu rero nyine abantu baribohoye batinze mu gakiza Mateo 25 ngo umukwe atinze ngo abantu bagiye gusanganira umukwe mugani w'abakobwa 10 ngo batanu bari abanyabwenge bari bafite amavuta mu mperezo ngo abandi batanu bari abapfu ngo umukwe atinze bose barasinzira abantu babonye Yesu si atinze barasinzira baribohora bajya mu nzoga bajya mu byaha bajya mu busambanyi bajya mu magambo bajya mu bukome baribohora bumva ko Bibiliya yababeshye yumva ko Yesu atinze bumva ko ibyo barimo ari ubujiji oya baribohora ngo ariko mu gicuku cya kane mu gihano bamaze kwibohora ngo bumva urusaku umukwe araje mukongeza amatabaza mu musangane ngo batanu bakongeza amatabaza yabo basanga ngo abandi bayakongeje amatabaza yabo arazimata ubu rero umukwe aratinze abantu baribohoye ati Yesu mwavuze ari hehe agakiza mwavuze kari hehe mwaraturindagi oya abo gukizwa turaguma tugakizwa amafaranga yabura tukaguma tugakizwa imodoka zabura tugakomeza tugakizwa induru yavuga tugakomeza tugakizwa muri Yesu ntabwo bibohora iyo wakijijwe neza ntubohora iyo wibohora Bibiliya ivuga ngo ni ugusubira kubirutse nimbwa yasubiye kubirutse gusubira kubirutse ni ibihe waretse kwiba wasubiye kwiba waretse gusambana wasubiye mu busambanyi waretse inzoga wasubiye mu nzoga waretse itabi wasubiye mu itabi wari wararetse amoko utagira inzika utagira ubugome wabisubiyemo no wasubiye kubirutse gusubira kubirutse wasubiye ku mwanda umwanda wari warakuvuyeho urongera usubira mu mwanda nigeze kubona kuri televiziyo ingurube umuzungu kaza ari koza ingurube kuri ziriya kuri televiziyo ni sheni narindi gukurikirana hanyuma yose ingurube ayambika imyenda y'umweru agakote k'umweru n'akandi kantu k'akazibaho bayidodiye k'umweru hanyuma agiye kuzana amavuta yo kuyisiga ingurube ihita yigaragura muri bya byondo Yesu yarakogeje agukuraho amoko agukuraho ubusambanyi agukuraho ubusinzi agukiza inzoga agukiza itabi agukiza intambara z'abagore anakoza utararwara sida utararwara diyabete utararwara ibyaha arakoza akwambika ikanzu y'umweru aguhindura umwana w'Imana arakubwira ngo baho agusiga amavuta yo kwishima kuzana mu rusengero urakizwa uvuka ubwa kabiri urabatizwa none ubaye nka ya ngurube ugiye kwigaragura mu byondo ugiye kwigaragura mu byondo umwuka yari yakubwira ngo garukira aho ngaha ngo baratubeshye ngo hashize imyaka dutegereje Yesu Yesu azaza uri mu kavuyo waraguye warasubiye inyuma ariko reka nkubwire nubwo Yesu ataza vuba mu gakiza bararyama bagasinzira
ese wagira ngo afite amahoro naba afite ibizo naba komeye naba afite inganda hari abataryama basize bangwa ariko ibi bintu niki cyampa amahoro mu mana harimo amahoro mu mana harimo ibyishimo mu mana harimo umune ni mwibohore rero urugamba turarukomeje urugendo rurakomeje amazi si yareka ngo ngo nimuryamire nimusinzire umusozi tuzamuka witwa biruhanya nimuryamire nimusinzire umusozi tuzamuka witwa biruhanya iyi biruhanya rero uyizamuka ugomba kuzamuka ni umusozi utere birabangwa hazabaho inzira yaba hazabaho inzira nyabagendwa wizabi yababandi ngo abandi uyu mutima ntabwo bazagira gute bazayiyowa ntabwo bazayoba iyo nzira mugomba gushinyiriza rero mugakanda urugendo mugakomeza mugasonga mbere paka binguni niwemere gutsindwa gusubire ku birutsi n'ibyimba kuko umugabo yagutaye ujye mu busambanyi kuko amafaranga yabo kuko abana bavuye mu ishuri kuko ubuzima bwa oya oya imana ifite ukuntu ibige izabigenza byemere ubugingo ari buzima izabigenza byemere udatakaje umwimerere w'agakiza kanjye ariko ziko numva ndi kuba ku mwimerere w'agakiza kanjye umwimerere w'agakiza kanjye hamwe ntacumura no mu magambo hamwe ntacumura no mu bitekerezo hamwe ntacumura n'amagambo sigaye nicara n'umuntu yavuga ibintu abantu urumva ibintu uvuze uraseka ubusa umukozi w'imana aseka ubusa umukozi w'imana agira imvugo nk'izo tugomba gukizwa n'akanwa kacu kagakizwa mayifurede umuntu arakizwa n'akanwa ke kagakizwa n'imyambaro yambaye agakizwa n'ibitekerezo bye bigakizwa n'ibyo yifuza bigakizwa ukava mu kavuka bago ndi umwana w'imana watambuka ukamera nka Natanayeli Yesu aravuga ngo mwabonye umurokore nyamurokore umusozi rero muri Mateyo mbere nayo iravangwa hazabaho inzira inzira ni ebyiri ubundi ngo hari inzira y'igihoge hakaba n'inzira ifunganye mu bantu rero bashaka kuba mu nzira y'igihogere nzabyina nzaba mu isi mbe no mu ijuru nzaba mu rusengero mbe no mu isi nzakizwa nirire byose nikorere byose muka hari abantu utamenye hari abantu bicaye ndakavuga ngo ndi umukristo wo kwanaka ugahita uvuga ati ariko uyu mupasitoro yararumbije kabisa uko ni umuntu akavuga ngo ni umukristo wo kwanaka wabura n'umuntu akavuga ati ndi umukristo wa kanaka yewe ugahita uvuga ati ariko uyu mupasitoro aragiye ihene kabisa dufite abapasitoro baragiye ihene ugasanga abakristo bameze nk'ihene baraguye imana batakaje imana nta mwimerere w'agakiza ngo ntakoma rutenderi atigendera natakaza abantu ngaho nyine iyo ni butike furere itoro ritabwiriza ubutumwa bwihanisha ibyaha ni butike niriya ngombwa nako bazakambaza itoro ritabwiriza ubutumwa bwiza ngo abantu bihane iyo ni butike iyo ni butike ya nyiri itorero itoro ritabatiza ngo abantu babatizwe bareke ibyaha babatiza itoro ritabatizwa itoro ritimika wumvise ngo rishyire abantu mu mirimo ryagure ubwami bw'imana itoro ritabwiriza ubutumwa bwiza ngo abantu bihane ibyaha iyo ni butike ya bishop ni butike ya poso ni butike ya pasiteri ni butike ya reve kuko mu itorero babwiriza ubutumwa bwihanisha abantu ibyaha abantu bakareka ibyaha kuko ukabona ko abantu baretse ibyaha mu itorero abantu mu itorero abantu barimbuka ni rya toro usanga pasitori abwiriza n'umugore we imyaka 5-7 ugasanga mu myaka 7-10 nta mushumba bimitse ntawe bahaye inshingano ni idini rira itoro ridacyaha abakoze ibyaha ni akavuyo iyo rero ni butike iyo ni butike iyo butike nizo za butike imana izazisenya cyangwa izo za butike ni hamwe marayika yinjiye mu rusengero yinjiramo afite inkota marayika aramubwira ngo uhere kuri ba basaza ba bishopu ba pesitorike bande ba bahanuzi bavura igisebe bagica hejuru kandi bavuga ngo uruguma rw'ubwoko bwanjye rwanze gukira kubera kurwomora baruca hejuru urabwira abantu ko bazajya mu ijuru uzi neza ko bakijijwe urabwira abantu ngo nibakorere imana uzi neza ko nta mufundasiyo bafite urabwira abantu ngo aheza ni mu ijuru kandi utababwira ibyo bakora kugira ngo bajye mu ijuru urabanza ubabwire ko bagomba kwihana ibyaha bakabireka ubabatize mu mazi menshi ubabwire guhunga icyaha bera imbuto zikwiriye bareke ya mirimo ya kamere yose ibavemo ahubwo bere imbuto z'umwuka bakora ibikorwa nurangiza ubabwire kujya mu ijuru ngo rero nakoma rutenderi bakigendera
yu nakomaru tenderi nkabatakaza uri umutakaje watakaza n'umuryango wiwe ugatwara abantu mu kigaro mu kinyenga ukaje ngo uzabashira mwijuru rya so wanyu cyangwa rya nyogosenge mwijuru hazajya bakijijwe Yohana yavuze ngo abana bato ntihagire ubashuka ukora ibyaha n'uwa Satani ukiranuka niwe mukiranutse mu byahishuwe ukiranuka nzamuhindura inkingi yo mu rusenge niwe mukiranutse ntabwo ari ikivunge ntabwo ari ikigare cy'abantu ega n'ahantu dufite tuzajyana abantu mu ijuru Imana yateguye ibintu byayo ariko nimurebe ukuntu Leta itegura ibintu bya Leta ikintu cyose kikaba gifite umurongo kigenderaho ari ibya minisante bishanga muri minisante ari iby'umutungo kamere usanga muri minisiteri y'umutungo kamere ari ibya finance bisanga muri finance ari iby'ubuyobozi usanga muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine ari ibijyanye n'ibyangombwa bisanga muri migarasi ari ibijyanye n'umutekano bisanga mu nzego z'umutekano Imana niyo njije itazi gutegura ibyayo mukomeze mutobera Imana mwiguma gutobera Imana nimukizwe neza mubwire abantu bakizwe neza ahari Yesu yagaruka mu ijuru nta uzadefanda uzaperezante taje nubwo kwigira ni nziza Imana yitegereje ibizikitegereza iby'abantu barwanira bakenda kwicana mu isi ibona tutazi ikibanziriza ikindi hari ikibanza ni ugukizwa umuntu akabohoka ibindi byose ni inyongera Gena nabonye Imana ishatse bitanga. Nabonye Imana ishaka Imana ishatse itanga ibimodoka Imana ishatse itanga ibifaranga Imana ishatse itanga ibizi Imana ishatse itanga ibibanza abantu bakubaka bibakunya umutima Imana ishatse irafungura bigafungura ariko yafunze urakoma ahuko manze hose ubona bwije icyo gerageje cyose kiranga mwikomeze kumana rero irakomeye mwikomeze kumana rero iteye ubwoba mwikomeze kumana mushakisha uburyo mwakora ibyo umwami imana ashima mucunguze uburyo umwete kuko gihari gitoya mwitandukanye n'ibidatunganye mureke ibisindisha mureke ubusambanyi mureke ibyaha mureke ubugome mureke amagambo mureke gutwara abagore b'abagabo b'abandi mureke gutunga abagore babiri muri mu nsengero muve mu byaha mureke ibyaha musubize mva mwongere musubire mu gakiza na tirere musohora ayo macupa nayo mabye munwa muhinduke muhindukire mwakire mubwirizwe ubutumwa bwiza mwuzura umwuka wera birabago nimugasinda inzoga zirakubaganisha ahubwo mwuzura umwuka wera mukorera Imana nk'abagiye gutaha haleluya mwihane mugendere ku murongo w'Imana ibindi byose muzabyongerera cyane muri byavuze ngo imigisha mu gakiza kose narayihawe ariko nayihawe mu gihe nyihana ibyaha Nagro mu mana wabona imigisha ukiri umunyabyaha ugomba kubanza nabyo bifite umurongo bigenderaho banza wizere numara kwizera wihana ibyaha ubikiri haranero baza mu rusengero bakumva ko mu rusengero Imana ariyo ndindagire ibintu byabo baza kubiyora ku buntu reka njye gusenga njijije reka da Hano amazi imyaka 10 basenga Imana yihoreye itarasubiza. Hano amazi imyaka 20 bari kuri tekeri bababaye basuzugurika batarava ku Mana. Hari abantu basengeye inzu y'icyumba na saro bamaze imyaka 30-20 batarayibona. Hari amazi imyaka 10 basaba ikibanza kimwe cya metero 15x20 batarakibona. Hari abantu bamaze imyaka 7-10 batunzwe n'amanu barya mu bitangaza biga mu bitangaza ijuru ritarakingura kandi atari uko ritumva ijuru ryarumvise ndetse mva n'amarira yabo yarazamutse yarageze mu ijuru ariko Imana ikabona bitihutirwa. Ikabona ibyihutirwa atari imodoka ibyihutirwa ari ugutunganya ubugingo umuntu arakizwa rimwe yagera mu rusengero ngo kuko atabonye imodoka akagwa kuko atayise abona umugabo akagwa umuntu akaza mu rusengero nta gakiza aje kwishakira umukobwa w'umupenekote kandi abakobwa b'abapenekote barakizwa cyane abakobwa b'abapenekote barakizwa umwana wavukiye mu rusengero se yasamba nabwo shaka abakobwa barakizwa bakaba amasugi bakazasoza urugendo rwabo rw'ubukumi bwabo batiyandiriritse badapfukamiye bayari badasambanye badasomanye badakoze ibyaha dufite ubuhanga bw'abana bacu b'abakobwa bakijijwe bataba mu byaha ubwo mwebwe mufite amakuru ngo ni wowe mukobwa udasambana se barakubeshe ngo ni wowe musore se udasambana barakube dufite abakobwa batajya muri rodi dufite abasore batajya muri rodi
batahe mukira imana batahe mukira umwuka we dufite abakobwa batahe mukira imana batahe mukira umwuka wera dufite abagabo bapfakaye mu bupfakazi bwabo bategereje Yesu batahe mukira Yesu dufite abagore bamaze imyaka 30 mu bupfakazi mu bibazo batahe mukira Yesu naho urayora mu gitondo uguhaye venu uguhaye tarana uguhaye jana ukwishyura inzu waraguye karukira imana mu nzu y'imana harimo abantu baguha ubuhamya haleluya haleluya tugize amarushanwa abakiranutsi baba bambe dufite abagore b'abakiranutsi baba bambe dufite abagore banesheje abagabo b'ibigoryi bajya hariya bagatanga ubuhamya dufite abakobwa batanga ubuhamya kandi beza kubwira ati jye nabaye mu bukene nsenga imana abapagani barantereta batazi Yesu ndabwira ngo ntibikunda dufite abakobwa mu nsengero banza amamodoka arimo ibyaha dufite abakobwa mu rusengero banza ibibanza n'amazu birimo ibyaha dufite abagore banza amaviza arimo ibyaha dufite abagore beza batega moto bagenda n'amaguru banza amavatiri yo mu mujyi wa Kigali banga gusambana ngo babahe amamodoka dufite abagabo banze gukora ibyaha dufite abakobwa utakandira utakangisha inzu ya Kagugu na Nyarutarama akubwira ati no ibyo ni iby'isi narakirijwe sinakigwamo dufite abakobwa batandukanye n'abadiyasipora mu diyasipora akaza akangisha ngo afite amafaranga yarayakoreye akaza agafata hoteli umwana w'umukobwa amaze imyaka 3 atereta yamusanga muri maison de passage cyangwa muri hoteli agatangira umukobwa akamubwira ati katika jina la Yesu genda umupenekote niba dukunda gahunda ni mu rusengero ntabwo ari muri iki cyumba bagatandukana dufite n'abandi baguye utereta ku kanya ubona inzu yawe agatangira kukwiteretera wabona imodoka niyo wakodesheje agatangira kukwiteretera bimigwira bari no mu nsengero zirimo imigwira banayobowe n'abashumba b'imigwira batafite umusingi w'ijambo ry'imana cyane wakandira ku mwana wakijijwe ukajya kumwereka akamoto kawe ukajya kumwereka akamodoka ngo ufite amazu ngo ufite konti arakubwira ngo nawe afite imana haraguye ati nanjye mfite imana ufite imana abo ntibasambana kubw'amafaranga ntibasambana kubw'amamodoka abo ntibaramene abo ntibamene ibanga rya kirisito icyo bafite kiruta imodoka icyo bafite kiruta amafaranga icyo bafite kiruta haleluya icyo bafite gifite ububasha gifite ubushobozi gikuraho byose kiruta byose uwo rero iyo umugejeje mu rugo yebaba we ijuru rirafunguka ikirere kirafunguka ubwami burafunguka imana ifungura imigisha imana ifungura umwe abakobwa nk'abo barakenewe mu ngo mu nzu y'imana rero barahari usanga barahari banga urumva ngo byaratunaniye byarakunaniye yubarwa n'umupagani ubu umupagani usengana n'abapagani barakwanduza ihene mbi nta wizirikaho inziza ariko dufite abana buzuye umwuka yari abari mu nsengero dufite abana buzuye umwuka yari abari mu nsengero dufite abagore bafite ubuhamya mu mana dufite abagabo bafite ubuhamya mu mana batakwitandukanya n'imana uko byamera kose ese buriya mu nsengero muzi ko dufitemo ba Saduraka na Meshake na Abedenego batapfukamira ibigirwamana muzi ko dufitemo ba Daniyeli bakwemera kujya mu rwobo rw'intare haleluya uzi ko dufitemo ba Rutoromayo bashobora kwemera kubagwa nk'ihene ko dufitemo ba Yesaya bahamya imana ariko dufite n'abandi bakubwira ati urumva nyine nibyo mu minsi y'imperuka ninde wakizwa se muri ibi bihe ndakugaye ninde wakizwa muri ibi uzakizwa ryari iki ni cyo gihe cyo gukizwa no gukorera imana kandi imana iri gutanga imbaraga nshuti zanjye mu bantu muri kunyumva bari mu rwanda bari mu mahanga imana iri gutanga imbaraga zo gukizwa neza imana iri kumanura amavuta imana iri kumanura umuriro haleluya maze iminsi mu masengesho mbona numva imana iri gukora imirimo abantu bari gushaka imana abantu bari kubohoka abahanuzi bari guhanura neza babihawe pana bamwe bo mu muhanda iki ntabwo ari igihe cyo mu muhanda ni igihe cyo mu rusengero iki ntabwo ari igihe cyo kuvuga ubusa ni igihe cyo kurinda ibyo uvuga baraka tugiye kujya tuza nituvuga ijambo ryubahirizwa ako kanya niyo mavuta turimo kuvuga ijambo rikubahirizwa nta kudiringa n'abadayimoni nta kudiringa n'abanyabyaha nta kudiringa n'ikintu cyose cyica ubugingo ngo wicare iruhande utere agatebe wumve ibigambo by'umupagani uri umukristo ngo utere agatebe wumve umuntu uvuga ubusa
utera gatebe wumva umuntu so icyo giye cyarata icyo giye cyararanye igiye turimo nukurinda iki turimo kuko iki turimo kiruta kiri mu bisi iki turimo kirahambara iki turimo giteye ubwoba iki turimo gifite ububasha iki turimo gifungura inzugi iki turimo kiri hejuru y'imbaraga zose n'ubwami bwose tufite rero abantu bamwe bamaze kubivangavanga bumva ko nabandi bose babivangavanga hari n'abantu bavuga ngo nta mukiranutsi ukirimo niba nta mukiranutsi ukirimo bibiliya nimuzifate muzipakire mushaka wo muzijyana nimuzitwike nta mukiranutsi ukiriho nta mukiranutsi uba mu isi imyaka irenga 2000 ishize abantu babwiriza ubutumwa bwiza hataraboneka umukiranutsi mubikuraho ijuru rizajyamo abantu barikoreye mu isi abakiranutsi mu isi barahari ngo nta mukiranutsi ubaho ngo intungane bwira icumuye karindwi byanditse muri bibiliya ni ibihimbano ni ijambo satani yazanye kugira ngo bakore ibyaha mwikorere ibyaha ngo nta muntu wanesha kandi biba kunesha azahinduka inkingi yera igihe cyo kunesha ni igihe cyo gukiranuka ni hari igihe ugenda ukumva nta byaha ufite ukumva uturirimbo turamanuka harakiriwe kamanuka mu mutima wanjye naramutse ndirimbira umugore wanjye mu gitondo haleluya ukumva indirimbo zo mu gitabo ziramanuka ukumva imirongo ya bibiliya ukumva uguwe neza hari ukugurwa neza gukomoka ku mana kudakomoka kuri konte kudakomoka ku bintu byinshi ukumva indirimbo bw'umwami Yesu nkunda ndamahoro kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro niragije imana data nejejwe n'umwuka kawera kandi amfashe n'ukuboko ndamahoro ukumva amakorasi ukumva imbaraga z'umwuka wera ukumva mina zimanuka ukumva ibyishimo ukumva ibyiringiro ukumva wazamutse mu mwuka ukumva wanesheje ibitekerezo by'abadayimoni ukumva amajwi akubwira ngo ko mu ijuru ari heza abantu batakaje umwimerere inshuti ya ndashimira imana ko numva ndi muzima ndashimira imana ko numva ubugingo bwanjye ari buzima ndashimira imana ko numva imbere yanjye hari umuhamagaro munini ndashimira imana ko numva mfite icyo nabwira abanyumva ndashimira imana wasengera umuntu ukumva isengesho rirazamutse ukumva ntiricika wakwirukana dayimoni ukumva mu isi y'umwuka ukumva ziri guhunga ukumva ufite ikirere ufite noti wakayijwe hari n'igihe uvuga ukumva n'ingunguru iri kuvuga ukumva n'ingunguru ukumva ikirere kirafunze ukumva ntacyo ufite uzi kuba ntacyo ufite kandi abantu hari icyo bagushakaho ukumva ntacyo ufite muri wowe kandi abantu hari icyo bagushakaho kandi wowe hari aho wakagombye kujya ukahakura icyo abantu bashaka nitumara nitujya imbere y'imana tukahakura ikidukwiriye tuzakizana tugiha abantu nabo haleluya badukurikire kuko bumvise dufite icyo bashaka niyo mahame yo mu mana yego baraka iki kiganiro tugisoreza reka tugisoreza dusengera abantu batwumva tugisoreza haleluya hari igihe wumva ukijijwe neza ukumva uri mu mana neza abantu rero baravangavanze ibintu bameze abantu baravangavanze ngo nta muntu ugisenga ngo nta muntu ukiriza iminsi ibiri ngo hari kera ngo ibintu byo gukabya mu mana ntabwo bikiri ngombwa nitudakabya turakabize abisi barakabije mu by'isi abijuru tugomba gukabya mu by'ijuru ngo mwibohore ngo wati ngo agakiza karaka agakiza ntabwo karaka kera agakiza naku kuko akakera si nkazi ntabwo mwiriye guhama mu mateka ngo mane ya Aburahamu mane ya Isaka mane ya Yakobo kubera iki si imana ya Harerimana Joseph muri confidence za Harerimana Joseph imana ya Harerimana Joseph imana yawe nawe igaragare kuko Aburahamu afite ubuhamya bw'iby'imana yamukoreye ariko na Joseph afite ubuhamya bw'iby'imana yankoreye iby'imana yankoreye n'iby'imana yankoresheje nanjye bibiliya yandikwa nanjye bashyiramo imirongo yanjye abasaza b'itorero mu rwanda baterana bagashyiramo iby'imana yakoreye Joseph yongwe n'iby'imana yamukoresheje nawe washyiramo uturongo twawe cyangwa inyuguti zawe igihe kirageze tuvuge imana yacu haleluya imana yawe twe gutinda mu mateka ngo kera nasengeye ingumba ngo kera nasengeye abarwayi ahubwo this is my time iki nicyo gihe cyanjye
Ah, iki nicyo gihe cyanjye ngo kera narakuboya I will powerful ahubwo uzakomera imbere igihe cyarangiye nabwo ukwiriye kugikoreramo ahubwo imbere hari amavuta agiye gutuma dukomera hari amavuta agiye gutuma twubaka insengero hari amavuta agiye gutuma tubatiza abantu benshi mbwira abantu bari kunkurikira dufite umwatizo mu kwezi kwa karindwi abantu bamaze imyaka bankurikira batarabatizwa mu mazi menshi numero yanjye ni 0788854118 nimuze mwigira umwatizo tuzaba batize nta wundi mubatizo bibiliya ivuga umwatizo wo mu mazi menshi uwo Yesu yabatije iyindi ntabwo tuyizi mukuri ibintu mu magambo umaze imyaka uvuga ngo uzakizwa ngwino ukizwe uravuga ko ukunda potero ngo ngwino supporting twubake urusengero ngwino supporting haleluya dukora ibiterane mu gihugu ngwino ukunda potero yongwe ngwino ubatizwe mu mazi menshi ukorera imana ngwino wakira agakiza ngwino uwe munsi y'ibiganza amavuta azagukorera kuri ibintu mu magambo inzoga warazinyweye abagore wararongoye inzoga warazinyweye abagore wararongoye abana batoye urabazi ngwino imana yarakurinze kugira ngo uzakorere imana ha wakagombye kurwaye sida wakagombye kuburwaye ibirwara bikomeye wakagombye kuba baragufatiye mu cyuho ugafungwa ugahura n'ibibazo ariko hari impamvu imana yakurinze imana yakuni Paulo yandikira ati ngo cyatumye imana ikurinda igusiga ikarete ni ukugira ngo utunganye byasigaye bidatunganye ngwino utunganye byasigaye bidatunganye ngwino wihane nawe ubone amahoro ngwino uruhuke waraguye kera warasengaga ubu wasubiye inyuma kera wakoreraga imana ubu wagiye mu by'isi nyamara waje ikigaruke n'imana yaguhaye imodoka wasabaga imodoka uzajya ujyana gusenga none yirirwa yuzuyemo za gapote yirirwa mwabanywa iburumogi wirirwa mu ngendo z'ibyaha garuka utazakoraga isidu ugapfira mu nzira garuka mu rusengero imodoka yawe niyo guparikwa mu rusengero uri kuramya imana siyo guparikwa kuri rogi wagiye gusambana ibaze kuba warasabye imana imodoka imana yaguha imodoka ukajya uparika kuri rogi wagiye gusambana no va muri uwo mwanda urwego rwawe si urwo kwisiga umwanda ayo maso wameze abona ko umugore wawe mutagikwiranye umugore wawe murakwiranye di umugore wawe ni mama w'abana umugore wawe nyamara yakwemeye uri umukene none warakize no urapakira abana waracatega moto abo bazimu b'iwabo waso abo bazimu b'iwabo wa nyoko izo mbaraga za satani zakwinjiyemo uwo mwuka wagusenyeye uri kugusenyera uveho irukana abo bazimu garuka mu rusengero niba ngo urusengero rwawe ntuzarusubiramo basijya mu rundi ariko usenga ukizwe ugarukira imana imana iragushaka nyamara yari yagufunguriye urugi wabonye dukeya ugira ngo wagezeyo no imbere yawe hari heza cyane hari inzugi zagombaga gufunguka imana yaguhaye dukeya wumva ko wakomeye imana ikomeza abantu garukira imana rero yigaruke ibuko wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora imana izakura igitereko cy'amatabazi imbere yawe ni hamwe dusenga imana nyagasani imana iri mu ijuru dusengera ijambo ry'imana tuvuze umuntu wese waguye umubyutse umuntu wese wasinziriye umukanguri abatakaje ibyiringiro ubaha ibyiringiro abaguye ubabyutse abasubiye inyuma ubagaruza ukuboko kwawe kw'imbaraga imbaraga za satani zereka abantu ko icyo atari cyo gihe cyo gusenga no gukizwa turazirukanye tubwiye abadayimoni ko ari igihe cyo gukorera imana no gukoreshwa n'imana imbaraga z'umwuka rero zikora imirimo zikora ibitangaza ku buzima bwa buri muntu dukinguye ijuru dukinguye ikirere kugira ngo imana ihimbazwe dukubise hasi imbaraga za satani dukubise hasi imbaraga z'abadayimoni turatuye ko imana ishoboye igiye gukora imirimo igiye gukora ibitangaza igiye kurema ibintu bidasanzwe ku buzima bw'abantu mu izina rya Yesu amen numero yanjye ni 0788854118 imana ibahe umugisha amen